Icyo nzi nuko itegetse biratungana. Uyu ni Gentil Misigaro, ndabasuhuje abakunzi ba Authentic. Mu by'ukuri kubona album yanjye iri gufasha abantu benshi kuri ubu bisubizamo intege, kandi bigakomeza gutuma nkomeza gukora cyane no gusenga kugira ngo Imana ikomeze yagure umurimo wayo, ikomeze ifashe imitima ya benshi ibinyujije mu bihangano iba yaduhaye. Mu by'ukuri byaranejeje ku buryo ntabona uko nabisobanura, kuko njye nkunze kuvuga nti turi nk'abahinzi. Umuhinzi yahinze akeza atera imbuto gusa atazi uko bizagenda, akabona za mbuto zigwe ahantu heza havuyemo umusaruro, nibyo byishimo bye, ni nawo munezero. Rero natwe niko mbona bimeze, tukagenda tugatera imbuto tutazi zagwa hehe. Iyo ugize rero amahirwe ukabona zimwe zaguye ku butaka bwiza zikera imbuto, mu by'ukuri biranezeza cyane. Ikindi impamvu ngiye gukorera igitaramo i Kigali ni uko ngize iminsi numva ari igihe gikwiriye mbisengera, kandi ikindi ni uko ngize igihe abantu benshi babisaba, abantu b'inshuti zanjye, abakunzi, abantu benshi bafashijwe n'ibihangano barabisabaga rwose kenshi. Ariko nkavuga nti igihe ntikiragera, kuri igihe cy'Imana nikigera tuzaza. Ubu rero ngo cyageze, ni muri uku kwa gatatu. Murakoze cyane. Ikindi wambaje dese nibyo koko nabangiye kurushinganya ubuvuga, yego ni vuba rwose. Ni muri umwaka 2019 amakuru azaba ageraho, ariko mu by'ukuri Imana tugirire ubuntu, tuzubaka vuba aha. Amadetaye wenda sinayajyamo right now, ariko rwose pe inkuru mwumvishije ntabwo ari ibinyoma, n'impamo ya kandi ndabishimira Imana kuko yitegetse biratungana. Hari ukuntu igenza navuga rimwe gusa biratungana. Icyo nabwira abakunzi ba Authentic ni uko mu by'ukuri nanjye mbakunda, kandi mukomeze muramye Imana mu kuri no mu mwuka, mukomeze munogerwe n'ibihangano byacu ndetse n'iby'abandi bose baramye batandukanye, ku buryo nta kibi kibamo iyo uri kuramya Imana kandi uyihimbaza kugira ngo bimeze kose. Buri wese hari icyo agenda akura mu ndirimbo runaka y'umuhanzi uwo ari we wese, rero mukomerezaho kandi mukomeze nk'uko bikwiye. Murakoze cyane. Yari Gentil.